bismilah alhamdulilah wsalatu wasalamu l rasulilah w ih wsbi wsalam turakigira e, tura hamwe hadihi zijyanye n'amategeko agenga imibanire ya mu dini ywisilamu umugabo n'umugore ni ibiki bibareba ni ibiki urugo rube urugo rwa baraka ruri ku murongo w hadithi ya munani qala almualifu rahimahullah umwanditsi w'igitabo allah amugirira impuhwe aragira ati عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه أنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تباشر المرأة المرأة فتنعتها لزوجها كأنه ينظر إليها أخرجه البخاري الحديث من حديث تلقي عبد الله بن مسعود الله من شمراه التفجيرات هو إيمان محمد صلى الله عليه وسلم فزجته لا تباشر المرأة a ai la ttaliu almarat la badani mratin ura wla tanvuru ila basharatiha wa mahasiniha intumwa y'imana sal allah lhi wasalam irabuza yihanangiriza igira iti ntibyemewe mu dini wisilamu umugore kureba umubiri w'umugore mugenzi we ubusa bw'umugore mugenzi we iyo havugwa ubusa ni igihe ukure ukwyemo amaboko ugakuramo n'amaguru guhera ku murundi kumanuka ibindi byose kuzamuka ibibero by'umugore mugenzi wawe inyuma he imbere he inda mu mugongo ibyo byose ntabwo wemerewe kubireba ibi byose ntabwo wemere kubireba abagore benshi bazi ko ngo nta kibazo ngo ni umugore mugenzi wanjye intwe y'imana sallallahu arihi wa salam we utaravugaga bijyanye n'amarangamutima ye ahubwo ibyo yavugaga nibyabaga bivuye ku manan iravuga iti ra tubashiru atu mara ata ntibyemewe ko umugore yari akwiye kwicara ngo yitegereze umugore mugenzi we kureba ubusa bwe kure n'iyo byaba ari ukureba amatako ye yose ugakomeza ntahandi ntabwo byemewe ahahita yinjiramo no kogana hari abagore benshi bogana batazi yuko bibujijwe bazi ntacyo nacyo bitwenge kubera ko ari umugore mugenzi wanjye ibi byose byinjira muri iyi ririre ntabwo byemewe ko mu gihe mwamaze kuba barega mwamaze gukura mwageze igihe cyo kuba mushobora gusama kureba kurebana mwembi mwambaye ubusa kadhalika no kogana byose byinjiramo intumwa y'imana sal alayhi wasallam wasalam ntabwo irekera ahangaho irakomeza igira iti fatancataha lizaujiha kaanhu yanvur ilaiha ai fatasifuha lizaujiha wa tukhbiruhu bimahasinha wa fiha min jamalin ntabwo byemewe ko wagenda ngo witegereze umugore mugenzi wawe ntibi ubwabyo kumwitegereza tubonye ko inyuma yimanira bibuza sonarara wayo usana icyaka biri noneho warangiza ukaza bya bindi wabonye ku mugore mugenzi wawe uko ateye ikibuno cye inda yuko hameze mu mugongo uko hameze ibiki ukaza ngo ugatangira kubisobanurira umugabo wawe nkaho ari ubona wa mugore uri kuvuga imbere ye ukavuga akantu ku kandi afite mu ijosi yateye gutya afite mu gituza hameze gutya afite inda iteye itya afite mu mugongo ateye gutya afite afi kugeza ubwo umugabo wawe uri kubisobanurira ngo biba bimeze nkaho ari kumubona wundi uri kuvuga imbere ye biba bimeze nkaho ari kumubona imbere ye ahagazez fatanatha lizujiha kaanahu ynuru ilaiha wa min shidat lwasfi wa diati nati wa kathrat lidahi كأن الرجل ينظر اليها فتحصل بهذا مفسده عظيمه فقد يعجب او فقد يعجب الزوج بالوصف المذكور فيميل اليها ويتعلق بها فيفضي ذلك الى تطليق الواصفه او الى الافتتان بالموصوفه اذا صفات زوسوري غوسبانور زوريامغوري وابونيه uburyo ubona ukuntu ateye ukajya kubisobanurira umugabo bishobora kumuteza fitina bishobora kumuteza kugwa mu mu cyaha bishobora kumwica mu mutwe akagenda yumva ashaka koko kuzahura n'uwo mugore bikaza kurangira aguwe mu cyaha warirarika idini yacu y'ubuyisilamu ifite umuryango witwa sa idini hari ibintu tufungira kubera ko hari ahandi tugana hatari heza ku cyo ubuyisilamu bukubuza ko igihe ubonye umugore mugenzi wawe niyo wanamubona bigucitswa mu bona yambaye busa kuki bukubuza kuza gutekereza umugabo wawe ukouri mugora ateye rimwe na rimwe bishobora kurangira wa wamugore umugabo amukunze akanamukunda kurutuka gukunda ibi ngibi nibyo kwitondera cyane baisilamu fama al-irshad an-nabawi alladhi alahi yhrisu la hifzi aradi wa hifri qulubi min at altaaluqi bima harramahu Allahu taala baisilamu tugomba gushimira Allah abasobanuhotara ku ntema ihambaye cyane y'iyi deen y'uwisilamu yaduhaye Idini yaje kurinda ibyubahiro by'abantu Idini yaje kurinda buri kamwe kose idini yaje gufunga inzira zose zishobora gutuma imiti imitekerereze ibibi bikarangira igiye mu byo imana yibujije uwisilamu burakubuza wowe mugore icyambere burakubuza kureba ubusabwa umugore mugenzi wawe icyo ni icyambere ntabwo wemere kureba ubusabwa umugore mugenzi wawe niba ibyo kogana ni amakosa kazareka ku murebo umugore mugenzi we yambaye ubusa ntabwo ari byo yewe n'iyo byanaba ubu isilamu bukuza kuza kubwira umugabo wawe ngo ariko uzi wa mukobwa n'inshuti yanjye uzi wa mugore n'inshuti yanjye aha ebana afite mu nda heza afite umugongo muremure ibyo byose bishobora kuba impamvu yuko bagira gute umugabo agenda akajya kureba wa wundi watatse kandi abagore barabikora yarangiza umugore ugasanga ari kurira gusha abagabo abagabo imana izabahana ko ku wanjye ntacyo yamburanye na gitari nze kumufatira ku nshuti yanjye magara nizeraga rimwe na rimwe wajya kureba ugasanga mu magambo wirirwa uvuga harimo amagambo yo gutakagiza wa mugore mugenzi wawe kandi umutaka imbere y'umugabo ubu isilamu burababuza ubu isilamu buzi ko santima z'abagabo ni nyinshi kuruta iz'abagore kwifuza ko umugabo kuri ku kigero hejuru cyo hejuru n'intanga z'umugabo ni nyinshi kurusha iz'umugore umugabo ageze imyaka mirongo inani n'itanu ashobora gutera inda ashobora gutera inda ariko umugore w'imyaka mirongo gusama bisaba izindi metode ceretse imana iramutse ikozibitangaza epze mu azzuueimana ykozitangaza itandukanye n'umugaomugoimyaka ni 80 abagabo iani imana yabaremye kwifuza kuri hejuru ni nayo mpamvu ubisilamu bufunga zino nzira zose zishobora gutuma umugabo o yewe mugore utinya imana niba ufite umugabo wawe wijya kumutekereza ubwiza bw'inshuti yawe y'umugore ibi ngibi biri mu bigaragaza na kiswat lali nk'uko intuwa y'imana ivuga muri hadith bigaragaza gutekereza guke n'ubwenge buke gute ujya gutekerereza umugabo wawe ubwiza bw'umugore mugenzi wawe guteujya kuvuga umugore ugenzi wawe mutakagiza imbere y'umugabo wawe ibi biri mu mpamvu bishobora kugusenyera harasa alislam la hifdi wa wasd

bwatanze inama bwanigishije bwanatweretse inzira zacu indi mitima yacu kugwa muri hawa kwifuza kwa haramu kwifuza kwa haramu bityo rero ino hadirishya iratwigisha ibintu bibiri bikomeye cyane icya mbere ntabwo ari byo abagore kurebana mwitwaje ngo uko muri abagore ukareba mugenzi we yambaye ubusa nta kintu yambaye ni amakosa kazajya kogana murabikore ko ni amakosa kazajya kwicara mwambaye ubusa ni amakosa ntabwo ari byiza kwicara mwambaye ubusa mu gihe utari kwishimishanya n'umugabo ukicara mu cyumba uri wenyine gusa uri aho ngaho ukamara isaha yose wambaye ubusa ni amakosa kazari ko biramutse binabayeho ko umugore abona mugenzi we yambaye ubusa ntabwo ari byo kujya gutaka no kujya kuvuga uko wabonye ateye ku mugabo wawe biriya bishobora kugwisha wundi uri kubwira mu cyaha bishobora kumugwisha mu cyaha kubera ko ari ifuza ubusilamu rero ibyo byose bwaje kubirinda kugira ngo buturinde kugwa mu byaha kugira ngo burinde ibyubahiro by'abantu kugira ngo burinde amaraso kwivanga kugira ngo burinde abantu busambanye dusaba allah subhana wataala yko yaduha kumva no kumvira no gushyira mu bikorwa no kurangwa no kuba mu bumvira imana kandi bagakurikira ibyo babwiye nkuko intumwa y'imana itugira ko bitemewe umugore kureba ubusa bwumugore mugenzi we ni nako ni umugabo atembereye kureba ubusa bw'umugabo mugenzi we kazima muri zi zinagaragaza yuko ikibero zimwe muri aditi zishimangira yuko ari ubwambure kugaragaza ikibero cyawe nacyo ni kimwe mu bwambure nubwo hari derivati z'abamenyi kuri iyi masaha ariko ibyiza no mu muryango wa sa doveriya ni uko umugabo atari akwiye kwambara ikintu kigaragaza guhera ku mavi kuzamuka Wari warukwiye kwambara niba hari n'ikabutura itwikiriye kugeza n'amavi yose atagaragara ibyo ni ibyo byiza ku mugabo no mu rwego rwo kwirinda ahayini kwirinda ikijisho jisho ushobora kukureba kandi bikakugiraho ingaruka n’abagore, kwicara aho ngaho uri kumwe n'abakozi n'abandi bose wambaye ngo ngo agakabutura gatoya ibibero byose biri hanze byose biri mu byatuma nabo wita ngo ni abagore b'inshuti zawe bakureba rimwe na rimwe bakakurebesha ikijisho kibi wenda ushobora kuba ufite ibibero byiza kubarusha bakabirakariramo bakagira umujinya bakakurebesha cya kijisho cy'ubugome waba ugatangira kugenda uhorota ibyo byose birahari hano bari bateye neza rimwe na rimwe bagasubira inyuma bitewe nawe ubitabona inshuti zawe batazi ko aribo bana barebye nabi kubera kujya kubereka ibyiza bya imana yaguhaye byari bikwiye ko n'umugore niyo aba ari no mu rugo yari yarakwiye kwambara akadira akarirusha yakambara akadira igihe ari mu rugo rwe apana ibintu by'abazungu baje kutwica mu mitwe ukambara agakabutura ko kurarana kagenda kakagera munsi yo ku kibuno gusa ngo ni uko ngori kumwe n'abakozi bo mu rugo gusa ngo n'inshuti zawe z'abagore intabe jya witonda intabi byibura wari ukwiye gushyiramo n'akadira kamanuka kagera ku birenge wenda niyo wareka amaboko guhera ku ntuza ku nkokora kumanuka ariko byibura kakaba gatwikiriye amaguru yawe nta n'uyereke buri wese ubonye ntabwo uzi barakwifuriza ibyiza wabakubona mu muri kumwe cyangwa mwemerera amana yishinemo imana yamuhaye hanyuma washaka kugira uyereke nk'uko imana yakuremye uko yereka umugabo wawe muri mu cyumba cyanyu muri babiri ukanabiboneramo isawabu mu gihe abandi bose wiyereka ntanumubonye isawabu uretse ku mugabo wawe gusa turakomereza kwiyandisha rwatugenda turebera hamwe bimwe mu byo abantu bari bakwiye kumenya بابانا وصلى الله وسلم على نبينا محمد واله وصحبه وسلم